Paka rero kamubwira n'ubundi irayidi naragiriye iwawe, umuterero rero warakize. Vira mu rugo nyimbwa we, wowe ntacyo nkigutezeho. Genda, vira mu rugo, vira mu rugo wamuhirinde uka cyangwa imbwa we. Iyi radiyo izigiye ariko. Nahora kazitunga nawe ntundenganye none gayo karamawe ngenda muguhenga umurongore birakunanira. Ese amafaranga wari wayampaye, amafaranga wari wayampaye, ahubwo kugira ngo umufate umwayuze biranga, kandi nawe ayanjye nayabonyemo, nawe yaranyishyuye. Ese ntabwo ufite ruvusha? Mwiriwe, salamu alaikum kwa muzeyi. Bereki bereki. Reka ntabwo ikibazo nanjye ntanze riri ko uri imfizi isomera ku rugari z'imicana zikagwamo, aho naje gusanga uri umuhimbiri neza cyane. Ese ntabwo ufite ruvusha? Niba byaranze nta kindi wambaza. Wari umunsi w'irayidi, wari umunsi w'irayidi, ninzi kuri muhombanye ivumbi rigatuma babukica abandi. Oh. Mwiriwe, Sawa, salamu alaikum sawa. kwa muzeyi. Bereki bereki. Nuko umunyagwasi kandi we wamenyeje ko mfite amarwa ninde bati. Komera muzeyi. Haka niko. Muzeyi, kunywamo. Ayo ni amarwa se? Ndi kumuza kirasoma. Allahu akbar. Na kirasoma haka we. Toka toka. Eh? Muzeyi, nyuma ya Ize Iraidi, nyuma ya Eid Mubaraka, nibi ngibi. Ko wari wa n'ukuntu waryaga umuceri. Oh. Muzeyi, muzeyi. Nzongera kukubona ku wundi munsi. Ndavuga ku munsi w'irayidi se. Aye uwo. Uri kuvuga ku munsi w'irayidi se? Oh, Muzeyi. byari bimeze neza cyane. Burya barabivuze ngo muri Ye baba. Bisahiranda. Eh? Muri Bisahiranda. Duteze kandi. Ibyo ni ukwimunyamunya. Ako wenda turetse n'ibyo kuvuga ngo ni Oya, inda. nta Aho bintu. yumva nkubwire haka. Uriya muceri mwari mwaryoheje mwakanyagwamo. Ariko baba we muri abatetsi uri kwimana. Muzajye mura Nelson, intoki zakoze mu byaha ntabwo zankorera mu ntoki. Wakenda ugasoma kwa nta marwa. N'urwendeziyo. Toka toka. Eh, baba we. Kwa jina la Mungu. Awa. Naho haka rwose ntakubeshya karamawe. Ntabwo ari ibyo gukubesha. Nanjye jya uriya munsi w'irayidini nabaze ntikanze mbasure ndebe. Kwari ukugira nikandire umuceri da. Nta marwa sinshobora kuyavaho. Ntabwo nareka abarwa karamawe. Gusa umuceri mwe mwawuryoheje mwo karama mwe. Mufite abakobwa bazi guteka. Muze, Yabishoboka nari nje kugusura nzi ngo tugiye kukugisha inama y'ukuntu twazajya tujya gusenga. Gusara buri munsi wo gusara ndakubura, kandi nyuma y'irayidi byose wahise ubishyira ku ruhande. Nenje kwirira umuceri. Aha. Uri igisahiranda. Maze rero ushaka nkwiyame ntuze kuntukira iwanjye. Ako muze bataza barababwire. Nkwiyame ntuze kuntukira iwanjye indagire. Nubwo ari wawe ariko amategeko y'idini ryacu. Ariko se reka nkubwire naho idini ryanyu, kandi njye nakubwiye ko ku irayidi naje hariya iwawe nje kurya umuceri, maze irayidi rero narangiye n'umuceri ntawe ugifite, wanatumuka ukamvira mu rugo. Nuko umbwiye muze. Yenda. Undi mwaka nzongera kukubona ku munsi w'irayidi. Wallahi mudullahi. Nzajya kuvuga mba kwa shera hirya. Wallahi mudullahi. Nzajya kuvuga kwa ari hariya hirya nawe ngiye iwe umuceri uburiyo. Ngiye kukugambanira. Ngaho. Nta hantu uzigera uja kurya. Irayidi se? Umva Eid Mubaraka Ku munsi y'undi w'irayidi. munsi. Alahi mudullahi. Alahi mudullahi. Modorahi modorahi uriya menu kuri kw'Imana n'ubundi irayidi yararangiye, umuceri narawuriye ntagakwavu ariko ntabwo uri meruka inyama aramaze ako kukuntukira ahangaha iwanjye rwose ntabwo twabikora. Umenye ko bizongera bigasubira. Ya. Nzongera kukubona. Muze. Burya nta umuntu yanga imbwa agahura nazo yuko uri mukuru. Mbaye umuhimbize kandi niko Muze ujya kuntukira nubwo ndi iwanjye. iwawe. Ujya kuntukira Nkuba- iwanjye. Oya. Niko ujya kuntukira iwanjye kw'Imana. Muze. Niba ari umuceri wawe narawuriye ndabigushimira, ariko ntabivuze ko nkura Muze. ku marwa. Muze. Iki se? Ndakwiyamye ku muryango uzongera no gukandagira iwanjye. Si uri kunyirukana iwawe. Ni iwanjye ariko kandi nawe umuceri, yego umuceri wa muntu we narawukanze pe nawuriye, kandi mwari mwarateye ndetse bivuze kureka amarwa. Muze. Mba nkukubise. Windagirara niko ugiye kunkubitira iwanjye. Muze. Sibyo haka rero kamubwire. N'ubundi irayidi naragiriye iwawe, umutenere warashize. Mvira mu rugo nyine mbwa we. N'ubundi ntacyo nkigutezeho. Genda, mvira mu rugo, mvira mu rugo wa muhirinde. Vuga cyangwa imbwa we. Enga reka bakore nyine imbwa. Positiwe inagize. Rayidi n'ubundi naririye iyo umuceri warashize, ntacyo ukimaze. Aha. Turabashimiye mwese mwakanze kubuta subscribe, cyane cyane uwo urangije kureba iyi video yacu, ngewe na muzehe wanjye Bereki. Komera papa. Ndashimire mwese rero murebye aka kavideo kacu. Niba gakunze rero, kora subscribe, ndetse unjira muri comment ugire icyo uvuga, ushiremo agatima. Ubundi ibyiza byose muzakomeza mugira ute tubibagezaho. Ciao. Turabashimiye cyane, ciao ciao.